Mu ikipe yitwa Team Emeritus afite intsinzi nyinshi zikomeye mu marushanwa manini, cyane cyane nka Tour de France ayatsinze inshuro zigera muri enye: mu mwaka w'2020, mu mwaka w'2021, mu mwaka w'2024, mu mwaka w'2025. Muri 2024 yagize Finale, finale. Yo gutsinda icyo bita Giro d'Italia di Tour de France, ni amarushanwa y'isi mu cyo bita World Champion. Ibyo yabikoze mu mwaka umwe. Yamenyekanye cyane kubera ubuhanga mu miterere y'amagare anyuranye y'imisozi, icyo bita uburyo bwo kwiruka ku bipimo bya kilometero ndende mu majonjora. Yagiye neza mu marushanwa agiye atandukanye, akaba ari nimero ya mbere ku rwego rw'isi, akaba arimo agerageza gukomeza kugenda abidefanda. Kandi rero naza kuba ari we ukomeje kugaragaza ko umwambaro wa nimero ya mbere ku isi awukwiye. Ku kanya simena gitero, nanjye naza kwiga Igislovaniya, ndaza kuvuga mu Gislovaniya kabisa. Ni amateka adasanzwe. Reka mufashemo agapoze nze kubona umwuka nza gukoresha iyo bageze hano. Kabisa, iyi ni finale, iyi ni finale kabisa. Zamura mikoro kabisa kuri finale kugira ngo tuze gufatanya twese gufata. Turakomeza, DJ azamura amajwi. Umunota umwe n'amasegonda 26. Tuze gufatanya mu kanya twese kugaragaza ibyishimo, kugaragaza umunezero udasanzwe. Nk'uko mubibona, étape ya nyuma, Umunyaslovenia aracyayiyoboye, Umubiligi we aramukurikiye, Umunyaniyerande akurikiyeho, Umunyadanimarike akurikiyeho. Abo ni bo bane beza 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 muri aka kanya. Ushobora kuza kubona bikuramo batatu bagomba kujya kuri podium. Biragaragara ko rero, nk'uko mubibona kuri screen, ikinyuranyo kigakomeza kwiyongera mu gihe hasigaye ibirometero 3 na metero 300. Biragaragaza ko Umunyaslovenia bakomeje kwigaragaza mu mukino mwiza, kubera ko yagiye agera muri Tour de France kuko ageze zitandukanye, arashaka kuzidefanda. Umuvuduko wa kilometero 73 zigenda zizamuka, zikongera zikagabanuka. Uyu Munyaslovenia arakoze igihe, bagakomeza kwerekana ko n'ikirenge imyuka ndafite n'uwakongeraho n'ibindi bihe, njyewe nabikora ubusinzi. Uyu Munyaslovenia wagira ngo afite igare rya moteri, wagira ngo igare rimutwara ntabwo ari vitesse, wagira ngo ni moteri. Imbaraga ari gukoresha ziratandukanye. Yatanga gutera amakote yacyungura ndetse DJ kure umugozi uyizamure safi, uyizamure kabisa. Ibintu hano birashyushye ku rwego rudasanzwe, ku rwego rwihariye. Yazamutse, yego, aho ni sawa. Yazamutse, yazamutse, yatangiye kuzamuka umuhanda w'amabuye. Reka turebe, reka turebe, reka turebe, reka turebe. Pogacar, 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 Pogacar! Slovenia, Slovenia, Slovenia! Reka turebe, reka turebe. Icyoto akimereye nabi ku muzamuko w'9%. Aragaragaza ko ari umuzamutsi mwiza. Ibyo yakoze muri ya misozi mu Bufaransa, mu mujyi wabo, muri ari tayari kongera kubikorera muri Afurika mu gihugu cyiza kigiyemo amata n'ubuki bw'u Rwanda. Ikirere cyiza. Cyiza cyiza. Yemiko wafashe position ya aérodynamique. Iyi position ni position nziza cyane imufasha kugera ikijyanye n'umuyaga. Iyi position ni position y'abahanga, ni position yavuguruwe ku igare rivuguruye. Arakomeza kutwereka ko nawe byanga byakunda ari nomero 2, kuko arimo arabiharanira kandi yahereye kare yataka, ukabona arayobora abashaseri bakongera bakamukavarira, ariko kuko ubona ko hagati ye n'ikinyuranyo uno Munyaslovenia yashyizemo ari gitoya. Hanyuma abadirecteur technique ba Slovenia bo batangiye kubyina intsinzi. Slovenia, intsinzi yahumuye Abanyaslovenia. Aho muri hose nimufatire iburyo, nimuhaguruke, nimuhagarare. Abanyaslovenia, Slovenia, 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 where are you? Where are you, Slovenia? Slovenia fan, where are you? Ndashaka cameraman amfashe agende mu bafana hariya ba Slovenia. Slovenia, where are you? Pogacar, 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 Pogacar. Pogacar, aya mateka narayubatse, izina narayubatse, narayubatse hirya no hino ku isi. Aya mateka arisubiramo, aya mateka ntongere yandike, aya mateka ntongere yubake, aya mateka ntongere nyakore. Nibyo koko, Umunyaslovenia arabikoze, arabikoze. Arimo aragenda kuri finish line, aragiye, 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 aragiye. Slovenia aragiye, Umunyaslovenia aragiye. Pogacar, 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 Pogacar aragiye, yinjiye muri entrée, yahageze, yazamutse, yazamutse Kimihurura, aragiye, aragiye, Pogacar aragiye, Pogacar aragiye. Ufite umukinnyi mwiza kabisa ku myaka ya 22. Belgique, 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 Belgique. Numero 2, numero 2. It's amazing. It's a special day. It's a special day. It's a special day. It's a special day. It's amazing. Final Lusail 2025. Lord one champion. World champion. World champion. Pogacar. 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 Slovenia. Slovenia. Champion. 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 2025. It's a special. It's a special. It's a special. It's special. Hey, Slovenia. Slovenia, where are you? Slovenia. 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 Slovenia, where are you? Oh, congratulations. Wow. Belgium, where are you? Belgium, are you ready? Belgium, are you ready? Ready to celebrate number 2. Ubwo agaragaza ko nawe ashoboye mu gihe Umunyaslovenia amasomo 20 arumutse mu kanya, turabona byishimo byinshi, ajya kuri kamera avuga ati inshuro ya 5 maze amateka akomeye ku rwego rw'isi. By'umwihariko rero akaba aba ari we ubaye umukinnyi wa mbere ukoze aya mateka muri Afurika, kuko igihugu cy'u Rwanda nicyo cya mbere kibashe kwakira Whistler 2025 inshuro ya mbere. Abandi murabona ko baracyari inyuma mu by'ukuri, bigaragaza ko intera uyu Munyaslovenia yashyizemo igaragaza urwego ariho mu by'ukuri atabisitayeho. Amateka adasanzwe yisubiyemo muri Slovenia. Nabibabwiye ngo iyo umuntu yambaye nimero ya mbere ntabwo aba ari imikino. Ibi yabikoreye Zurich mu Busuwisi, ibi yabikoreye mu Bufaransa ubwo yitwaraga neza muri Tour de France, yagiye akora amateka menshi uwo Mubirigi. Amashyi menshi cyane uyu nawe ni umuhatanyi wa kabiri ku rwego rw'isi, Munyayirelande nawe azavuga ati podium turayizamukanaho, ndaba ni nomero 3, wewe Jean Paul uraba nomero 2, hanyuma Paul aba uwa mbere. Munyaslovenia tubonye ko atoroshye rwose ku bigendanye n'igare, ariko ko tubona abandi bari inyuma nibwo batangiye guterera. Ese muraza kubona mu kanya Jonathan aha niho bahita bavugira ngo Opamoda Sebrote Pochutki Roti Toma. Baravuga ati vive Conquista Namje ati mukomeze mwishyuke, mukomeze mugubwe neza. Turabamenyesha ko ibirori byo gukomereza Convention Center turaba dufite abahanzi babiri baza gususurutsa abakunzi b'igare, aho bashobora kugera mwagera mukanezerwa kuko mu kanya hagiye gutangwa ibihembo. Ariko kandi ntabwo igihe cyo kugenda kiragera, kuko inyuma turacyafite abakinnyi batandukanye bagomba kubanza gusobanura, birinda ko hari uwateza akavuyo hirya no hino, birinda kugira ikintu muta mu nzira gishobora kugira ingaruka kuri abo bakinnyi. Turabashimira uburyo mwitwaye muri rusange, tunabashishikariza ko mwakomeza kubigaragaza. Iyi ni etape ya nyuma ikigo ikibuga basigaye inyuma, ariko ubona ko atabyumva, avuga ati rwose ntabwo nashakaga ko Japana UCI World Champion, ati nari niteguye kukurusha, atariko nta kundi bizagenda, igare ryantengushye, ntabwo anezerewe. Ubona ko Umubirigi atanejejwe avuga ati kandagira iyo ritamupira we bundi yakongera kuhegura, yari kumufata yamusize igihe kinini. Uyu mugabo ndandika amateka avuga ngo bwa mbere muri Afurika, mu Rwanda, mu mujyi wa Kigali, ndabaryohewe nanjye ndabigaragaza. Biragaragaza ko yakoze akazi katoroshye kugira ngo abashe kwibona ari we wongeye guhoberwa na bene wabo b'Abanyaslovenia nk'umukinnyi wa mbere ku isi ugaragaje ko ashoboye mu mpande zombi, yaba kuzamuka, gutambika no kumanuka. Uwo we arimo aramubwira ati mabizu neza, mabizu urayikwiye, ugomba kunywa bizu kubera ko congratulation wa Van Paul nawe number 2, amashyi menshi cyane kuri number 2, congratulation. Ariko avuga ati iyi namba ntabwo ariyo nashakaga. Ntabwo nashakaga kuba nimero ya kabiri, nashakaga kuba nimero ya mbere, ariko ukurikije ibibazo yagize ku muhanda, igare ryamupfanye. Looking for power, performance, and reliability? Asia Machinery brings you brand new 0-kilometer cargo trucks and heavy-duty construction trucks built to deliver results from moving Rwanda's toughest loads to building tomorrow's infrastructure. Our trucks are designed to handle every challenge on the road and on site. With expert services, genuine parts, and competitive prices, Asia Machinery is your number one partner. Asia Machinery, driving Rwanda future one truck at a time. Contact our sales office 079 00 21 888. Byumvise Asian Machinery bafite amakamyo ya 0 km, mushobora kuba mwagenda mugahaha mukiteza imbere. Mwabonye ko mu Rwanda afite akazi kenshi, ndetse no mu bihugu by'abaturanyi atwara umuzigo munini rwose ushobora kuba wafasha uri mu kazi ukihutisha mu gihe gito. Sigara bitaro dukomeje kwakira abagiye basigara inyuma mbere y'uko ino etape irangira. Ibyo koko hari abagiye basigara inyuma, ariko bakora icyo twita imibare ya statisitike irimo igaragara nonaha. Pogacar Tadej niwe ubashije kuba UCI World Champion, hanyuma akurikiwe na Evan Paul Remco w'Umubirigi, niwe ubashije kuba uwa kabiri, hanyuma niwe ubashije kuba uwa gatatu. Babizi ko imbere baba ari batatu, uwo hagati araza kuba ari Pogacar. One truck at a time. Contact our sales office 079 00 21 888. Mu nzu irangije da, wa mu nzu irarangije. Yes, niko bimeze. Asia Machinery ufite icyo bita hoho n'amakamyo meza ya 0 kilometer. Bahamagaye 079 00 21 83. Ngayo koko rero hagati haraza kuba hari Pogacar uraza guhabwa igikombe cya champion w'umwaka, hanyuma Umufaransa wayitwaye kabiri kwikurikiranya 21 na 22 nubwo yarangiye. Reka tubashimire mwe mwese twagiye dukomeza kubana, ari nako tugikomeza kwakira abakomeza kugenda baza, tubakomera amashyi menshi cyane, tubaha motivation, motivation. Iyo ni finale Convention Center, iyo yamaze kugera icyitwa umufana. Bigaragara ko n'uwagera Sprinte, umusprinteri mwiza w'ibihumbi niwe ushobora kwibona yabashije kubona umwanya yahataniraga. Urabona ko abafana barishimye, barafata selfie. Turashishikariza buri wese witabiriye ino UCI 2025, video yagiye afata yemerewe kuyigeza aho ashaka, yemerewe kuyigeza aho ashaka, agaragaza ibyiza by'u Rwanda, agaragaza uburyo u Rwanda rwari rwiteguye kwakira ino UCI, agaragaza uburyo Afurika ikwiye ibyiza, uburyo u Rwanda rukwiye ibyiza. Rwarabigaragaje mu ma etape yose yagiye aba kuva ku itariki 21 kugeza umunsi ku itariki 28, biragaragaza ko umutekano wari wose, disipurine cyangwa se imyitwarire myiza y'Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abanyamahanga mwatubaniye neza kandi mukomeje kutubanira neza. We are ever honored by joy to be with you. Welcome Rwanda, visit Rwanda. Bazanye ibishinzwe iby'imisozi. No gusenga tugabana abatabazi none ko tuje kandi tuje twivuga baragera ko twaje baragera twaje baragera ko twaje baragera ko twaje baragera ko twaje baragera ko twaje. We don't see us in the head. Yeah, we Uravanye arakoze cyane arakubwira ati barageze twaje abanyamihigo arikara bateza imihigo. Get off the bread. Tell everyone to preach away. Yes, sir. Tugabana abatabazi none ko tuje kandi tuje twivuga baragera ko twaje baragera ko twaje baragera ko twaje His Excellency Nyakubahwa Paul Kagame nawe muri nako yitabiriye ibirori by'ingare mwarakoze Rwanda, mwarakoze Abanyafurika, mwarakoze abaturutse ku migabane itandukanye. Ukwita uzamuka mu kanogo ningera mu kanogo nzagera hano kwa Mirongo muri Rombo. Urumva nk'umwirongi rero mwiza injyana gakondo ariyo tugomba kwifashisha.